Tufite ikibazo ubu ngubu ntabwo ndajya kubibaza ariko ndi kubitekereza. Dufite ikibazo cy'urubyiruko rutari kujya mu ngabo. Bashaka gucuruza Dubai gusa bose. Noneho tukibaza nitwubaka tukakora ibintu byose. Intwari twagize mu gihe cyashize, abana b'abasore bahagutse bakari ku buzima bwabo bakaza kurinda igihugu cyabo. Igihe kiri imbere ni bande dufite k'urubyiruko rwe ruratinya. Urubyiruko ruva ku ishuri akaba ari muri Range Rover na VWT ya papa n'iya mama ataruhiye. N'ubwanwa. He man, he rumba ndavuga bacu. Ako mwavuzigwa haleluya. Urumva jyewe nasabaga basi n'ibyo ndi kwigisha bizagera kuri perezida wa repubulika atubabarire abana bose b'abanyarwanda tujye mu ngando na ba nyina na basi twese basi ingando ibe ya rusange ndabesha oya niba ngombwa tuzishura vraiment batwishuze ariko badutware hehe kuko biteye ubwoba icyama bakadufasha tukabona ingabo nonese tuzakuraho ingabo zibyukira kuri Anissa Mpambara. Yes. Urumva bizagenda gute. Kandi natwe ubwo turiho turubaka amazu. Ni investment. Turiho turubaka inganda zizarindwa na bande nta ngabo. Kubera iki bariho bararerwa kimama. Abana b'abahungu bari kurerwa kimama. Mama's boy. Barabararegwa kimama. Urumva ofete babuze amajipo ariko mu by'ukuri ndivuga ngo umwana afite complot na nyina. Yego umwana wanjye naramukarabije avuka umuhungu, yego naramureze ariko uriya mwana ndiho ndarera ni umugabo w'umuntu. Yes, ashimwe. Naka example gatoya natangiye nta nubwo nakamutoje nabonye bije automatic ndamuganira ujye ubikora gutya iyo ngeze mu rugo radio y'ubumwe uyu munsi turi kuwa kabiri tariki 19 z'ukwezi kwa cyenda umwaka wa 2023 tukaba twinjiye muri radio za radio y'ubumwe kugira ngo tuganire ku mutekano mu karere turareba ibi byavuzweho cyane cyane mu iki cyumweru gishize aho twavuze twamenye kuvuga ku uriya mu Apotre Mignone wakomeje kuvuga ko ngo yari muri gahunda zo guhiri ku butegetsi bwa General Evariste Ndayishimiye. Ese byagenze gute? Ese igitaramo cyabujwemo kubera iki? Ese ni iki cyakibyihisha inyuma? Turaza kugaruka tubyinjiramo tureba ko harimo rwose akaboko ka Kigali byanze bikunze. Tugaruka mu gihugu cya Congo aho mu burasirazuba bwa Congo Generali Chili Mwami Peter Nkuba yagaruwe muri Kivu aho agiye gusimbura uriya mujenerali wari uyoboye etat de siege akaba ariwe washinzwe kuba agiye kuba ushinzwe operation militaire hariya muri Kivu. Radio y'ubumwe uyu munsi turi ku wa kabiri tariki 19 z'ukwezi kwa cyenda umwaka wa 2023 tukaba twinjiye muri studio za radio y'ubumwe aho tugiye kuganira ku makuru yatambutse muri iki cyumweru mu mpera za weekend ndetse n'iminsi ibiri. Tubuze kureba ku kibazo cya Apotre Mignone birimo kuvuga ko ngo yaragiye gutembagaza intwaro ya General Evariste i Burundi. Tugaruke tunarebe ku kibazo cyo mu burasirazuba bwa Congo aho General Chili Mwami ariwe wagizwe cyangwa wahawe kuyobora operation militaire aho byavuzwe ko afite misiyo yo kuza kurangiza izi ntambara za RDF 2023 akaba rero mu by'ukuri aje gusimbura Major General Constant Dima wahamagajwe i Kinshasa. Banyarwandakazi ibintu rero birimo biragenda bihindagurika nk'uko ni kubabwira ko Kagame arwaye igihugu cy'u Burundi
kwese turabizi ko akeneye kuba yafata igihugu cy'Uburundi kugira ngo ashobore kuzatera muri Sud Kivu cyangwa muri Kivu y'Amajyepfo bimworoheye. Kandi ibi byose wa mugani twabonye ikinyamakuru cya Tribune aho kimaze iminsi cyanditse ko ngo hagiye kuba intambara zikomeye muri Kivu zombi. Ibi byose rero ntabwo byapfuye guhurirana n'ibi bya Mignone yaragiye Burundi ngo afite igitaramo. Igitaramo yaragiye gukoresha cyari kigiye kujyamo abantu bagira kumbe bitanu, ariko inzego z'ubutasi z'Uburundi zikaza kuvumbura ko ngo umubare bamanutse mu mabisi no mu madege n'iki byose ngo hari harimo n'aba ofisiye bita abapasiteri cyangwa abarevera pasiteri, ugasanga ni ba kapiteni ni ba majoro n'ibiki byose, ariko mu by'ukuri ngo hariho gahunda yo guhungabanya umutekano muri kiriya gihugu aho bashoboraga gufata radio ndetse n'ikibuga cy'indege bakaba kuri kino kimeze nko cya kudeta. Ari nabyo byaje kugaragara bw'i Burundi bikanze ngo habaye kudeta kubera ko babonye abasirikare benshi cyane kuri radio radio na televiziyo by'i Burundi, abasirikare batari basanzwe n'iki. Ntabwo byari kubusa, ibi byose hari amakuru akirimo gukorwaho iperereza, ariko ikigaragara cyo ni ukuntu wa mugani wasobanura ute ko abantu bari bagiye mu gitaramo bari ibihumbi bamanutse insoresore zamanutse zijya i Burundi, ariko mu gihe cyo kubevakiwa bakagarurwa n'indege ya rutura ya Rwanda Air. Twibaza uti niba mwibuka uburyo mu bagiye kwica Patrick uko byagenze, bari bagiye inzira y'ubutaka ariko mu gutaha bose bagaruka n'indege. Ibi byose bigaragara ko aho binjiriye atariho basohokera. Ni amakuru akomeje kuba agaragaza ko mu by'ukuri igitaramo cyaburijwemo kubera yuko haje kugaragara ko hari n'abasirikare babyinjiyemo bari bafite umugambi wo guhirika ubutegetsi i Burundi, kandi kuko icyo kintu Kagame arakirwaye kuko akeneye i Burundi kugira ngo ashobore gutera igihugu cya Kongo anyuze muri Kivu y'Amajyepfo. Afite u Burundi rwose byamworohera cyane, akaba ariyo mpamvu rero bashobora kuba bari bashatse kugira ngo bakore iriya coup d'etat kubera bakabitegura kiriya gitaramo mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye ari i New York, noneho abandi bakitwikira ibintu by'ibitaramo byatumye abantu bambika imipaka bavuye mu Rwanda n'ahandi bitwaza ko baje mu gitaramo international, ariko ari abasirikare biyambukiye mu izina ry'ababwiriza butumwa cyangwa bavuga butumwa. Ibyo byose bikaba byarateje ikibazo gikomeye cyane twibaza tuti abakozi b'Imana kwa Kagame bimeze bite, kandi kuko ni mu gihe ni gute wa mugani yaba yaraciye ibitaramo mu Rwanda ariko bagashaka kubyimurira i Burundi? So ni kubera iki bavuga ko Mignone iki kintu bari batwaye hariya bwabyo kugira ngo bakavaringe entre cyangwa ukwinjiza abagombaga guhungabanya umutekano cyangwa guhirika ubutegetsi? Ibi byose ni gahunda zose zigaragaramo, kandi kuko madini ya hariya iyo yarebye usanga yose ari mu kaboko ka FPR, yaba ari bariya bose mubona mabizi ko nk'amadini yo mu Rwanda yaba bita abarokore ahagarariwe n'uriya wahoze umusirikare ukomeye muri FPR bita Nyamurangwa Rwanda, Nyamurangwa ngo niwe uhagarariye impuzamadini niwe uyihagarariye. Bikwereka ko mu by'ukuri bari bose n'abasirikare benshi bagenda bagirwa abademo bakigira mu gisirikare, ariko b'abasirikare noneho nabo basanzwe nabo bashaka kugira ngo binjire i Burundi binjiriye mu icyo kintu kandi bari benshi. Ko n'igitaramo cyari giteganyijwemo abantu 2000 ariko ngo hari hageze 2000 bigera kuri 5-6 aho amahoteli y'i Burundi yose yari yuzuye. Ariko ngo icyabaye ni uko abari bandi bose abenshi bari bagiye n'amabasi, ikibazo kivutse bagarutse n'indege. Bikwiye ko ibi byose byari byateguye mbere y'igihe. Abari bavuze ko rero hari hashatse gukorwa kudeta, ibyo byo nta utabibonaga kuko hari abasirikare benshi barenga 1 cyangwa 2 bagombaga kwinjizwa hariya, ariko bagiye bitwaje kiriya kintu byumvikana ko tutarinjira muri byinshi kubera ko ari iperereza i Burundi bakirimo gukora. Ibyo byose byabaye ariko kurikiranye ibintu bya Mignone, Apotre Mignone, ubona ko mu by'ukuri itari igitaramo cyamugenzaga
igitaramo cyagombaga gukavaringa abari bagiye gukora operasiyo spesiyale yo gutembagaza ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye. Ibi byose akaba ari impamvu mwabyinutse mubona ko hari hakajijwe umutekano kuri televiziyo y'u Burundi ndetse n'ahandi hari strategike, cyane cyane ko ngo hajemo n'imbwa zapimaga ibiki byose. Nkuko mubibona rero bikaba byigaragara ko bamugani pasteur uwo bita Apotre Mignone yihishe inyuma y'idini, ariko mu by'ukuri ari RDF FPR yigendera, aho wamwita ko ari jenerali mushasha wari ugiye kuvanaho Evariste Ndayishimiye. Ntabwo yaba yibeshye, cyari cyabajyanye i Burundi ntabwo ari ugusenga. Iriya yari kava yo kugira ngo abahungu binjire i Burundi bakora ibyo bakora, kandi kibigaragaza ko bari banabyiteguye. Nuko operasiyo ibaye rate, indege yari standby yo kwivakiwa abahuye n'ikibazo. Ibi byose bikwereka mu by'ukuri wa muvuga butamwa mubwirwa butumwa Mignone yari muri misiyo yo guhirika ubutegetsi, ariko ibi byose ukabona ko i Burundi bacanye ku maso kandi barimo gukurikirana ibi byose. Ariko ubona ko ibibazo ati kuki batamusigaranye kugira ngo agire ibyo yisobanuraho. Ariko ibi byose nkeka ko ari sagesi iyo bari abategetsi b'i Burundi bakurikiranye ibintu n'iki byose bakamenya ibiri inyuma, ariko ngo abafashwe nibo benshi kandi basigaranywe n'inzego. Ibyo bikwereka ko mu by'ukuri uriya mudamu igitaramo agiye gukora cyangwa igitaramo agiye gukora yari maonesho, yari kava yo kugira ngo babandi binjire, kandi abo binjiye abenshi barafashwe bari mu nzego zibishinzwe. Tuzamenya ibizagenda bisohokamo igihe Evariste Ndayishimiye azaba agarutse, wenda hari byinshi tuzamenya. Ariko ibya kudeta yagombaga kuba byo ntabwo byari imikino, ariko ibyo tukaba tugamije kuvuga ngo imikino ya Kagame i Burundi ubundi arakeneye n'ibyo rwose kugira ngo ashobore gutera Congo. Byo turimo turayibona, ariko tukaba tubona ko udukino twe twiwe twose turimo kugenda tugwa mu mazi. Twambuke rero tujye muri Kivu, aho umuntu bita Major General Constant Ndima wari uyoboye ibikorwa bya etat de siege, byumvikana ko wari uyoboye operasiyo militeri muri Kivu nyuma ya bya bibazo byabaye ku 13/8 yatumijwe i Kinshasa. None akaba yasimbujwe umuntu bita General Peter Nkuba Chimwami. Chimwami muramwibuka muri za ntambara za Bunagana, aho habaye rupi hakaba ibibazo, ariko akaza guhamagazwa Kinshasa akava Kinshasa bamwimuriye Ituri kubera uburyo Bunagana yafashwe bitazwi, kuko ari bakurikiranye akaba ari hejuru yabariya ba Yave ya General Yave wari umugambanyi na bakabarebe afatanyije n'uriya koloneli Ndiyadya ari we wari hariya za Bunagana afite batayo yari ayoboye. Bakaba ari abagambanyi mu by'ukuri abo umuntu bita uyu Chirimwami, bakaba baramushinjaga ngo akorana n'abawazarendo. N'iki ni mu gihe rufasha atari yakamenye ko wazarendo aribo bazavamo igisubizo kigomba guhangana na RDF 23. Niyo byaje kugaragara ko wazarendo mu by'ukuri babaye ari nabo n'ababegeraga n'iki baje kuvamo igisubizo cy'ino ntambara. Ukabona ko noneho bamugaruye aje gukurira operasiyo militeri muri Kivu, bigaragara ko mu by'ukuri misiyo bamuhaye ariyo kurangiza M23/RDF. Mu by'ukuri ya ntambara tumenya tubwira ko intambara zirimo kwitegurwa. Umuntu bita Commander in Chief Fachi Felix akaba amaze iminsi agurira abasore biwe barimo barangiza imyitozo ikomeye cyane, bava za Israeli, bava za Brazil, abandi ba mu bigo bitandukanye bya Congo. Aho twabonye 40 byarangije birimo koherezwa mu karere k'imirwano, hari n'ibindi na 40 nabyo byinjiye birimo kubona imyitozo. Ariko tukaba tureba noneho ingabo zifite ibikoresho bikomeye cyane, zifite abatekinisiye, zifite abayenjeniyeri doge, bayenjeniyeri bakoresha zaba ziriya ndege, zaba ziriya madrone. Iki kuri iyo ntambara izaba ari indyankurye kandi izaba irimo ikintu bita ibintu bikomeye cyane, aho turimo kwibaza ngo ese izi ngabo za Kagame bizagenda gute. Amakuru twakomeje kubona ni uko ba bana bose uyu mwaka mwakomeje kubona barimo gupasinga babeshye ngo ni ama special force,
bose babazamuye bari mu kamira ubwo bigaragara ko barimo kwitegura kuba bakwambuka igihe icyo ari cyo cyose ni abana ba rubanda aho nahoze mbona amatelefone yaduhamagara tubwira ati ba bana bose mwabonye bapasinze ngo ni ama special force bose babazamuye mu majyaruguru nk'uko mwabibonye mu mafoto bakaba bari za mukamira hariya bigaragara ko bagiye kuba shedo kano ukuvuga ngo bari abana bose uko ari ibihumbi tutazi umubare nta n'umwe uragira aho isasu riturika uretse ariya babigishijeho muri champ de tir tekereza gufata abana ibihumbi n'ibihumbi bya rubanda batari bigera bagira n'aho isasu rivuga ry'umwanzi uretse ayo babigishijeho babigisha kumasha bakaba bagiye kubajyana muri ziriya ntambara zo muri Congo zirimo za Skoy zirimo amadrone zirimo abakomando bamaze imyaka 20 ingahe zirimo wazarendo bamaze imyaka myinshi cyane barwana ziriya ntambara bakaba bagiye kujyana bari abana ibi nibyo bita rero chef de cano ni uko wakunda ufata abana batazi iby'urugamba ukabushyira imbere kugira ngo babanze bapfe ariko bakliaringe inzira uzanyuramo akaba aribyo bashaka gukora rero mu by'ukuri mvuga ngo babyeyi mwabyaye mwohereje abana banyu ku rugamba bagiye kohezwa muri Congo kandi ni ukuvuga ngo bagiye kubabaga kuko bari abana ibihumbi n'ibihumbi mwabonye za mukamira nta n'umwe uragira ku rugamba nta n'umwe urumva aho isasu ry'umwanzi rivuga bigaragara ko mu by'ukuri icyo bagiye kubashyira imbere muri za ntama zo 1937 aho bafataga abana bagashyira imbere ariko ba bandi bo bazi iby'intambara bigumira inyuma ubundi bagafata abana ba rubanda akaba aribo bajya imbere kugira ngo bakliaringe inzira ba bandi bose bagapfa abandi bakazaza babyina insinzi ibi byose bikaba bigaragara ko ari intambara ikomeye igiye kuba cyane aho ubona ko u Rwanda rwanyije kubona ko intambara ari inevitable igomba kubaho ni inevitable intambara igomba kubaho cyane cyane ko uku kuza kwa General Peter Nkuba Chirimwami ni sinyi igaragaza ko afite misiyo yo kurangiza iyi ntambara ya DF923 kandi ibikoresho arabifite abasore bafite wazayendera bafite kandi bamwiyumvamo bigaragara ko iyi ntambara izaba ikomeye cyane ariho turimo kuvuga ngo abanyarwanda birababaje cyane kubona rwose tugiye kwinjira mu ntambara y'ibihugu ku bihugu ko tuzabyita mu gihe Kagame we arimo gushaka kugeza abampatsi ibihugu ba imperialiste ku mutungo wa Congo izi ntambara tugiye kwinjiramo ntabwo ari mu nyungu z'abanyarwanda izi ntambara tugiye kwinjiramo ni mu nyungu z'aba imperialiste aho batuma Kagame ngo abageze ku mutungo kamere wa Congo ariko ibi byose abanyarwanda abana b'abanyarwanda ko bagiye kubigwamo kugira ngo Ubufaransa bugume bushayininge kugira ngo western countries bugume zishayininge kugira ngo bose za mafia zifite ama multi corporation companies zigumye zunguke za biliyoni ariko abana b'abanyarwanda bazapfiramo hariya bazabifumbiriza amasisi bazabifumbiriza rucuro ibi byose mu byige mwabonye ukuntu bose bameze n'ibihumbi n'ibihumbi bari za mukamira hariya bitegura kujya muri za ntambara n'abana barangije aya makosi ngo ni special force uretse amasasu babigishijeho kumasha ntabwo bari bumva isasu ry'umwanzi bakaba bagiye kubajyana muri ziriya ntambara zirimo ibiturika bimeze kuriya zirimo abantu bamenye rugamba bameze kuriya birimo kukwereka ko mu by'ukuri Kagame ya ntambara yashatse na ba Mubaraka bagiye kwinjizamo abanyarwanda kandi buri munyarwanda wese azabigomberamo kandi nkeka ko banyarwandakazi muracecetse ariko iyi no fagitire buri munyarwanda wese uzayishyura nkunda kuvuga ngo nyuma ya Kagame na FPR dufitanye urubanza ntabwo mba ndimo gukabya cyane ariko ibi byose ingaruka zizakurikiraho uwacecetse ntabataniye n'uwabigizemo uruhare intore ntorekaza muri diyasipora muracecetse nta n'umwe wamagana iki kintu ariko ejo n'ejo bundi n'ibitaninga mal n'ibitaninga long uzasanga bivugisha ibintu ngo ntabyo bari bazi byose murabibona mushyigikiye bende banko mushyigikiye banti mushyigikiye ba genero mufite icyo mupfana n'iki n'ibyo muvanayo n'ibyo musangira ariko aba bana ba rubanda ibihumbi mugiye kugira sherokano bagiye kwicwa ku nyungu za Kagame na ba makro kwicwa ku nyungu za Kagame na ba imperialiste kugira ngo bagumye kwigwiza imitungo ibi byose nkeka ko hari abazabyishyura muceceke mugire mutari ko nyuma y'ibi byose ndakunda kuvuga ngo Kagame na FPR dufitanye urubanza ngira ngo nzajya na perezida ngo
naba bose bacecetse aba muri diaspora bafite uruvugiro batamaganiza intambara za Kagame agiye guteza hejuru y'ibyo bungukamo mu maraso y'abana b'abanyarwanda n'abakongomani bapfa mu izi ntambara barabibonye za Microsoft n'ujya ntambara zo muri Congo zose ku hejuru y'iza Apple na utazi ko izi Apple turirwa tugendana izi telefone smartphone turirwa tugendana aya makompyuta turirwa tugendana ari amaraso ameneka hariya muri za Congo tuba tuvuga abana b'abanyarwanda bajyana mu izo ntambara n'abo bakongomani bicwa bavuga ko ari miliyoni 6.8 z'abakongomani bapfuye kubera iyi kuruse ya Kagame na ba imperialiste mu gushwanyaguza Congo kugira ngo batware umutungo ku busa ariko ukabona ko intambara zikomeye cyane kandi bizaba bikomeye i New York tubura umunsi umwe ibiri kugira ngo Kagame afata ijambo nafasha afata ijambo yerekane cya gitabo icyo yise livre bla gitabo cy'umweru hagiye kongera n'undi gushinja RDF mu izi ntambara bigaragara ko agiye gutanga ijambo rya nyuma ko agiye kurwana na Kagame ibi byose turimo turabibona rero aho turimo tubona ko mu by'ukuri ibintu bikomeye cyane kandi biraza kuzagira ikibazo gikomeye cyane kubera ko ikigaragara cyo mu by'ukuri urebye uburyo Congo yiteguye ino ntambara ukareba uburyo igihugu cya Congo cyitwaye mu ibi bintu ukabona ko mu by'ukuri bitazaga koroha nkaba nibaza ni ese ni ibiki bizaba ese bimeze gute ese abanyarwanda baratekereza iki narebye amafoto y'abari abasirikare bose y'aba bana bose bari za mukamera hariya nta kindi bategereje koherezwa mu karere k'imirwano muri Congo peka ko aribyo bita ngo kano chef de kano cyangwa chef de kano ni ukuvuga n'abantu bafata batamenyere by'urugamba from nowhere bagashyira imbere ku rugamba kuri linye z'imbere kugira ngo aribo babe ibitambo by'intambara bagiye kurwana baya bana nk'uko mbivuga nta n'umwe uragira hari ibiturika nta n'umwe uragira aho arimo kuraswa n'umwanzi none ukabona ko bagiye kujyanwa hari ariko mu by'ukuri ni ukubicisha kugira ngo bagire ibyo bageraho abanyarwanda rero nkaba nkeka ko igihugu cyacu kigiye kwinjira mu ntambara ikomeye cyane mu gihe turimo kuvuga ko ubukene bunoma mu gihe turimo kuvuga ko ibiciro ku isoko bimeze nabi hejuru y'izi ntambara aho ibiciro cy'ibirayi cyakandagiye mu gihumbi aho ikiro cy'isukari cyakandagiye mu cya tanu ibi byose akaba ari ibibazo bikomeye cyane turimo kwibaza ngo ese u Rwanda rurimo rurerekeza hehe abanyarwanda abanyarwandakazi ibi byose twarabivuze ibi byose twabikurikiranye nkuko tuba tubivuga nkunda kubivuga ngo buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana yatsinda akaba marishari yatsindwa agapfukama ariko icyo baje ni ukubona abanyarwanda baracecetse Kagame akaba agiye kujyana abana babo kubagirwa muri Congo mu nyungu za ba Macron na ba imperialiste bafatanyije ngo ureko bagira muri rubaya bongere bavome nk'uko bavomaga ariko ibi byose twarabivuze ariko nongere mvuge ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufite umubano n'abo bose baceceka bari ahantu bakakumbye kuba bavuga abari mu Rwanda bavuga ngo bafatiwe inkota ariko ubu bari hanze muri diaspora ya Rwanda bacecetse navuga ngo nyuma y'ibi byose aribyo muzabazwa kibi kijemo kireba giteguwemo kireba no mu Rwanda bagiye kugoreka mu bireba ibi byose nibwo tuzavuga ngo mwari ibigwari nibwo tuzavuga ngo byaje mu bireba rero bamwe mubwiramo uruhare hari igihe mwe twaza ngo ni banko bacu ni ba grand frère ni ba petit frère n'ibiki byose ariko nawe ubwira ngo igihugu kiri tumuntu umuntu agiye gutuma igihugu gisenyuka umuntu agiye gutuma igihugu cyose cyinjira mu icuraburindi n'imiborogo biriya bihumbi by'abana mwabonye ubwo bazaba bagirwa hariya bafite ba nyina bafite barumuna babo bafite abafiyanse babo bafite ibiki ibi byose bivuga ngo ingaruka z'ibi byose muzazibona abanyarwanda abanyarwandakazi reka tugarukire hano nk'uko mpora mbabwira tujya dukora ibiganiro bito bito cyane ariko tuganira
ku makuru aba ari sensible abakomeye tugira ngo mwese mube arapaje mumenye ibitambuka kugira ngo nejo nejo bundi hatazagira ubatuburira kubera yuko izi ntambara mugiye kwinjiramo izi ntambara Kagame na RDF bagiye kubinjizamo ni intambara za Kagame na ba Macron n'izi ntambara za Kagame na ba imperialiste na n'izi kompanyi med corporation za mafia zikeneye kugira irubaye hariya ngo zicukure koruta zikeneye kugera hariya warekare ngo zigere kuri zahabu zikeneye kujya muri turi ngo zigere kuri zahabu ariko leta ari mu nyungu z'abanyarwanda kubera ko ikigaragara cyo Kagame yahisemo kuba umukozi w'aba imperialiste nkaba navuga ngo rero wavuga ko yanga abanyarwanda ntabwo bibeshye ukunda abanyarwanda ntabwo abashora mu ntambara ukunda abanyarwanda ntabwo abajyana mu ngaho rero banyarwanda abwirwa benshi kumvana na bene yo ikiri cyo nuko ucece kuza uvuga utavuga icyo nzi ko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza murakoze mwe nanjye François mutuye mu buhanga bwa radio ubumwe kandi mujye mwibuka gukora subscribe like and share kandi mwibuke yo gusiga na commentaire kugira ngo tumenye icyo bamwe mutekereza kw'ibi byose tuba twabaganijeho murakoze rero nahutaho.